Muraho neza abakunzi ba Ngufashe TV. Niba utarigeze utwara moto na rimwe cyangwa ugifite ubwoba bwo kuyigerageza, iyi videwo rero ni iyawe. Uyu munsi rero tugiye kureba uko watangira kwiga gutwara moto uhereye kuri zeru, uko watangira kwiga gutwara moto uhereye kuri zeru. Ese birashoboka cyangwa ntabwo bishoboka? Yego. Igice cya mbere rero tugiye kubanza tumenye ngo ese ibice by'ingenzi bya moto ni ibihe? Rero mbere yo kwatsa, buriya mbere yo kugira ngo tubanze kwatsa moto, banza umenye ibice by'ingenzi bya moto. Menya aho feri y'imbere iri, menya aho feri y'inyuma iri, aho esanse bayishyira n'aho amburiyaje iri n'uko bayifata, ukamenya uba ugomba no kumenya ese vitensi iyi moto igira vitensi zingahe tugiye kwiga, ukanamenya ese vitensi zishyirwamo gute. Ibi rero iyo ubimenye wowe ugitangira kwiga moto, ibi bice ubimenye, bigufasha cyangwa se bigatuma utangira urugendo rwo kumenya moto neza. Turaza kureba noneho igice cya kabiri, nacyo igice cya kabiri turaza gusangamo uko wakwicara neza kuri moto. Icara neza kuri moto, ugomba kwicara hagati ku ntebe ya moto. Fata gido, fata gido cyangwa se fata, ukamenya gufata amahembe neza. Igice cya kabiri rero turaza gusangamo uko ushobora kwicara kuri moto, ukamenya kwicara neza kuri moto. Ubundi kwicara neza kuri moto, uba ugomba kwicara hagati ku ntebe ya moto, ukamenya gufata neza amahembe ukoresheje amaboko yawe yombi. Ikindi, amaguru yawe agomba kuba ashobora kugera hasi neza kugira ngo ubashe kwirinda kugwa mu gihe ukiri kwiga. Ako kantu kaba gakwiye. Reka rero turebe igice cya gatatu. Tugomba kumenya ese kwatsa moto bimeze bite, bikorwa bite? Ugomba kumenya kwatsa moto tugendera kuki. Wowe rero utangiye kwiga moto uri mushya, reba niba moto iri muri netre. Netre hari icyo twita point mort. Iyo bavuze netre bavuga point mort, uruvuga ngo moto nta vitesi n'imwe iba irimo. Icyo ni icya mbere. Ikindi, ugomba kwatsa moto ukoresheje hari buto yabugenewe cyangwa kiki, igikoresho cya kiki aricyo mureba, aka gakoresho bakita kiki, ubundi ukatsa moto. Nyuma yo kuyatsa, ntukihutire gutanga, ntukihutire guhita ushyiramo umuriro mwinshi. Atsa moto nta muriro mwinshi. Yego. Ikindi cya kane tugomba kureba, tugomba gutangira gutwara moto buhoro buhoro, gutangira ukayitembereza gake gakeya, buhoro buhoro. Kubera ko rero ino moto yacu ari iya vitensi atari iy'umuriro, uba ugomba kurekura amburiyaje gahoro gahoro, kuko uramutse ubikoze vuba yagusimbukana. Iyo ifite n'umuriro, iyo ifite umuriro ukarekura amburiyaje vuba ihita igusimbukana. cyangwa se ikaba yanakuzimana. Ugomba rero gutangira ushyiramo umuriro mukeya mukeya cyane, kubera ko n'ubundi intego yo gutwara moto cyangwa se yo guhaguruka ntabwo ari umuvuduko, ahubwo ni ukugenda umenyera uburyo moto ikagenda yitwara gake gakeya. Icyo kintu mugomba kukimenya. Ikindi rero cya gatanu, ikindi cya gatanu tugomba kumenya, ugomba kumenya guhagarara. Nimba wamenye guhaguruka, menya ariko no guhagarara. Ese duhagarika moto gute? Ubundi abantu benshi cyane bakunda kwibanda ku kugenda, bakibagirwa guhagarara. Ariko iyo ugiye guhagarara, ubundi uba ugomba gukoresha feri yawe gake gakeya, buhoro buhoro, kandi ugashyira ikirenge hasi ari uko moto yahagaze burundu. Naho kugendesha ikirenge ugenda ugikuba hasi ntabwo bivuze yuko uhagaritse moto. Ntabwo icyo kirenge cyawe aricyo gihagarika moto. Oya, moto iba ifite feri. Ugomba guhagarika moto yawe neza. Wamara guhagarika moto yawe neza, yamara guhagarara, ukabona gushyira hasi ikirenge. Niba rero uri gutangira kwiga moto, ntugire ikibazo cyo kutamenya. Ugomba kuba umushoferi. Umushoferi wese ubona yarigeze kuba umunyeshuri, komeza gukora imyitozo ahantu hafunguye kandi hateganye kugeza ugize icyizere. Nimba urimo kwiga, nimba hari aho uri kwitoza, nimba urimo kwiga kudukurikira hano, jya ugenda ugerageze ukore imyitozo myinshi myinshi, kandi ugendere ahantu hatendereye, hategamye, apana ahantu hazamuka aho bikugora, kugira ngo ujye ugenda ubimenyera gake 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 gakeya. Yes, reka rero dusoze iyi video yacu. Niba iyi video igufashije, kanda like, sharinga, yohereze ku yandi malinki, yohereze na linki ahantu hatandukanye. Kandi dukorere subscribe kuri channel yacu ya Mfasha TV, kandi unatwandikire muri comment ikibazo ufite ni ikihe. Nimba uri kwiga moto ukaba ufite impungenge, gerageza utubwire ikibazo ufite, kugira ngo nidukora indi video ubutaha tuzabashe gukosora icyo kibazo. Yego, murakoze rero. Naho ubutaha tuzongera muri video ikurikiye. Murakoze.